icya kabiri no kubibumvisha gusa icya gatatu navuga ntabwo garanti Kristo Knowless ntaherutse kubyara ibinyamakuru byose nibyanditse ko yabyaye uzabagore bari babyaye hariya kubera iki niwe wamenyekanye navuga ngo mwizina ry'abavuga butumwa babagore bagenzi banje mutubabarire mutubabarire Imana yaduhamagaye turi abantu umuntu yatsinda yatsindwa kandi umuntu wese ugihumeka ntago twamushyiraho itaka rero kandi nanone ntago Imana yaduhamagaye ngo tubakomeretse dukora ibintu byo kubangiza imitima yari yaduhamagaye ngo tubakize imitima habonetse rero ikintu nka kiriya yewe ijambo navuga nka pasteli turabashimiye inshuti bakunze ibyahishuwe TV ni YouTube channel ibagezaho ibintu bitandukanye bikuyemo ijambo ry'Imana ubuhamya ndetse tugaruka no mu buzima busanzwe kuko tuzi neza ko roho nzima iba no mubiri muzima byose rero tugenda tubihuza ariko tugambire kuba ku bwami bw'Imana ndetse no kubaka abantu b'Imana kugira ngo babahe mu buzima bwiza uyu munsi rero murabibona muri kuri kamera zacu dufite umupasteli nzi neza ko abenshi mumukunda hari abasanzwe bamuzi hari abagiye kumenya ubwambere uyu munsi ariko afite ibintu byinshi muri we kandi nzi neza ko biri bububake mbere yuko dutangira tujye kubanza dusenge ariko mbashime mwese mwakoze subscribe kugira ngo imbye mubone ibiganiro nk'ibi ngibi kandi n'abatarayikora namwe mukomerezaho muyikore kuko nzi neza ko muzagenda mugenda mwunguka pastor tubahaye ikaze murakoze cyane ndamumeze neza cyane n'ubuntu bw'Imana ya tubasanze rero mu rugo ariko mbere ko dutangira tunakomeza kuganira nagira ngo tumwe dusenga Imana kugira ngo abantu bose bakomeza kumva ikiganiro no kukireba bagira umugisha w'Imana data mu izina rya Yesu turagushimiye urukundo n'imbabazi udahwema kutugirira tugushimiye umurava wawe uburyo ukuboko kwawe guhora kuri twebwe ukaturinda uko bukene uko bwije tugushimiye kuri umubyeyi kandi uhora wuzuza inshingano zawe mu buzima bwacu tugushimiye kubwa iki kiganiro nzi neza ko hari impamvu yacyo unyemerere umwuka wera agiherekeze rukundo rw'Imana rukimemo buri wese azafashwe nacyo kandi cyane cyane twebwe abagitanze uho umugisha icano ibyahishuwe uho umugisha bayifuriza umugisha mu izina rya Yesu Kristo amen arakoze cyane umva ko yifurije umugisha icano n'abayifurije umugisha mwese urumva ko umugisha wanyu wabagezeho uko nabwiye rero ndi kumwe n'uyu mubyeyi ushobora kuba mutari kureba uko yambaye hose ariko yambaye neza cyane genda mureba guhera hasi kugera hejuru urabona ko ari igihe umuntu abasize ku mutima ariko kareba n'inyuma kabana ko umuntu asize nabeshya pastor niko buriyo bibona burase n'inyuma no gusigwa agaragara ntaga inyuma yaboneka imbere wenda imbere kuko ibintu by'Imana by'umwuka ni ahanini ni bitagaragara naho ibigaragara se imyenda umuntu wese yakora akayigura nibyo nabo twagambire cyane kuvuga ibyo ariko rani n'umugisha kuberwa n'abajyaiza kwambara bikanga byose n'ubuntu bw'Imana kandi ndabishimira Imana ntago mbigaye ndabishimira Imana kuko hari n'igihe ntari mbifite ariko nabwo n'ubuhamye yego reka twinjire mu muhamagaro urumwe mu bapasteli navuga ngo baki kuko abapasteli b'abadamu mu Rwanda nubwo ntarakora yindi barura ariko tugendeye nabo tubona mu nsengero ushaka gusanga ari bo bakeye uyu muhamagaro waje ute pastor uyu muhamagaro ntago navuga ngo waje ute kubera ko umuhamagaro umuntu arawuvukana umuntu aza kwisawuzanye ahubwo wenda habaho igihe cyo kugira ngo uhishurwe mu buzima bwanjye ntago nigeze ntekereza ko nzaba pasteli nta nubwo ari ibintu nigeze nshyira mu bwonko bwanjye ahubwo nari nzi ko nzaba umubikira kuva ndo umwana bundi nari nzi ko nzaba umubikira ariko uburyo nagiye mu barokore nagiyemo nyiri umwana kiga muri primaire ngira ngo mu wa gatanu mu wa gatandatu gutyo muri za 98 99 nibwo nagiye mu rusengero rw'abarokore uburyo nagiyemo rero nagiye nkurikiye abaturanye kwe duturanye basengeragayo ubundi narabyinaga no mu kiliziya umwana ubyina narabatijwe narakomejwe ariko ukuntu nagiye mu barokore ntacyo nari nabuze nari nyera umwana iwacu barifashije sinari naburaye sinari nabwiriwe ariko nagize gutya nyine nkurikira abantu twari duturanye ndagenda cyakora bimbera n'ibibazo bikomeye mu rugo bambwira ko ninjya mu barokore bazanyirukana
Jyewe namaze imyaka ibiri mu barokore ishobora no kuba irenga ibiri ntarabatizwa kuko mu rugo bari barambwiye ko nimbatizwa mu mazi menshi narabatijwe ku gahanga nabyo bizaba ibindi bindi ndabyumva nyine ndabyumvira gutyo njyayo bidakunda bitemera ndakubitwa narakubiswe cyane narakubiswe nitwa ikinari mu muryango ariko ruhande rumwe abankubise hari n'igihe mbumva hari imyaka umwana bafite itari yo kwifatira imyanzuro kumva rero umwana agiye abarokore ba kera abakristo ba kera abapantekote bari bazwi nk'inzererezi bakene abantu batagira ibyo bakora kujya mu rusengero n'abantu babuza abagore babuza abagabo bashaka amafaranga ukareba rero umwana ni bucura nta n'undi bacuranwa wabo barishoboye mama n'umuntu wageragezaga gukora cyane nta mwana w'iwacu wasabye cyangwa wagize gute ndabishimira Imana suko nashaka gukomeretsa abasaba nta uhitamo havuka byose n'ubuzima bon rero nuko byangendekeye cyangwa barokore nuko muhamagara wagiye uzamuka shudukana rabaye na pasteli ako sinigeze ntekereza ko naba pasteli mu buzima urumva mbere yatekereza kuzamubikira ubundi iyo spirit uwo mwuka kwimva kuzamubikira ubundi byaje gute si kenshi yego harabikira bahari ariko si kenshi umwana uvukiye mu bwo buzima atayumvamo kuzamubikira byaje bite iwacu n'abakatolike mama wanjye yakundaga abikira Maria cyane jyewe ntago nakuze ngo mbone papa kandi nari umwana wa karindwi jyewe bucura bon rero mama yambwiraga yuko ntago ibyo mama bimbwiye vuba ahubwo narabyumvaga ko nyine papa atashakaga ko bambyara niba ari jye wamwirukanye mu rugo ntago mbizi nyine nkurana gahinda nkumva ndanababaye ko na mama nta byishimo yari afite yabora gahangayitse agira ngo tubeho cyokora akagira na famiye yamwitayeho akagira musaza we umufashije cyane cyane rwose mu yomba yubawe Imana imuha umugisha ndabyibuka noneho rero ahanini gushaka kuba umubikira ntago ari ugukunda ubutungane cyane byari no kumva ko ntazashaka umugabo kubera ko nabonaga papa yarababaje mama numva ababikira abantu numva nziye gurira Imana nyibyanje byose na bintu by'abagamo nzajyamo ikindi nakundaga bikira Maria nkabona rero abantu ngo bikira Maria arababonekera numva byanga bikunda ndashaka kuzavugana na bikira Maria ko rero nyene namubuze ariko abarokore bakavuga ngo Imana yabo iravuga njye numvaga nshaka kujya ahantu ndavugana n'umuntu ndavugana n'ijuru nkumva mbese mvuganye n'Imana cyangwa na bikira Maria cyangwa n'umumarayika akaba yaza tukavugana uyu numvaga nshaka ko hari ikintu nabaza n'umunsi ninjiye mu rusengero bwa mbere baririmbye ndirimba nkunda kumva makuru ngo y'umurwango uri kure nk'ibyo ndabyibuka niyo ndirimbo baririmbye urumva nahamagariwe rero mu makuru byanga bikunda ko nabishakaga niko byangendekeye naye makuru cyane ndayakira cyane buryo ntayafite ntago bivamo nayafite ntago naha sinaha nicaye turi kumwe nge nawe ntago naba nticaye no kubera makuru wakire hejo cyane cyane rwose Imana iba yabinyemereye ko turabanyamugisha rero yego turabanyamugisha none ugize utya ubaye mu pastor ubundi ubaye mu pastor ryari hashize nk'imyaka 7 mu shingano zanyu ku mu pasteur uri umugore shingano z'urugo nta hantu byagiye bigongana n'izimbogamizo y'uhura nazo mu gipasteur kandi bitewe n'uko uri umugore icyo nakubwira cyo ntago umurimo w'u pasteur woroha haba ku mugore cyangwa ku mugabo ni umurimo utoroshye kuko inshingano z'umugore ni inshingano z'umugabo bose no kwita ku muryango rero kuba hari abandi bantu giye kwitaho kandi batari mu muryango kandi ugomba kumvisha umuryango kugomba kubitaho ni intambara abagore bo rero muranabizi ko baba bafite imirimo myinshi yo mu rugo kuyivanga rero n'ubushumba ni ikintu kiba gikomeye cyane bisaba izindi mbaraga z'Imana cyane ariko nta Imana yaguhamagaye nta bikomera niyo byakomera iyo uri mu bintu utishyizemo wabigukizemo aragukurikirana niyo hari byanzara gushoboza hangana byibanzeho cyane imvogamizi wabarahuriyemo by'umwihariko mu murimo w'Imana w'u pastor ni ye pastor ntagari imwe ni nyinshi ariko iyo hari ibintu umuntu avuga bikaba ngombwa akavugamo abantu ubwo rero wamfasha ukazihorera
Ego. Nta kibazo. Reka tugaruke mu murimo w'Imana, dukomeza n'uri murimo w'Imana. Hari bamwe mu bakozi b'Imana, abapastori, abavugabutumwa, usanga baratandukanye n'abo bashakanye bakagira divorce. Ibyo nkamwe muba mu izo nshingano ntago byangiza bikomeza ngo be imbogamizi mwivugabutumwa ryawe. Ya uravuze uti ntago byangiza cyangwa ngo bikomeze bibe imbogamizi. Ko byagenda kose ntago byabura icyo byangiza muri societe, nta nubwo byareka kuba imbogamizi, kuko gusenya no gusenya. Iyo usenye urugo hari icyizere kikuvaho abantu bagutakariza, niyo waba urengana cyangwa utarengana. Nkunda kuvuga ko urugo ari urw'abantu babiri. Ntabwo pasteur Mutesi nazamvuge ngo nasenye urugo ngo umugabo yarananiye. Oya, urugo ni urw'abantu babiri, njyewe n'umugabo twasenye urugo. Niyo yaba yarandenganije, niyo naba naramurenganije, abantu babiri urugo rusenyutse, mwese mwa musenye urugo. Ntabwo rero ari ikintu cyo kujya gusobanurira abantu. Nanone iyo bagutakarije icyizere urabyihanganira, kuko ni ibyo bakora, ibyo bavuga, izina ryose bakwita uraryihanganira, kuko uri umukandida waryo. Uko byagenda kose ikintu cyakunaniye, nturi bubabwire ngo mu nzu byangendekeye gutya, nturi bubabwire ngo umuntu yarantaye aragenda nsigara ndi njyenyine. Ibyo nta busobanuro na buki biba bifite. Uko byagenda kose imbogamizi ntibura. Hari ushobora kubwira uti rero gutya na gutya, ati se arambwira ikiwe n'ibyamunaniye. Hari uvuga ati nange reka mbikore gutya, na pasteur byagenze gutya. Bamwe bikabaviramo gufata imyanzuro yo gusenya ingo, kuko bazi ko n'umuyobozi wabo yazisenye. Ikintu biba bisaba ukuri kuzwi n'Imana. Icya mbere kuba Imana izi ukuri, ikaba izi ukuri, iyaguhamagaye izi ukuri, niyo yonyine ishobora kugukomeza ikagukomereza mu murimo. Kuko amateka y'iby'umuntu yanyuzemo n'ibyago byamubayeho ntagakuraho iby'Imana imwemerera gukora mu gihe kizaza. Ariko nyine ni ugukorana mugayo rimwe na rimwe mu kubantu. Mbibutse ko Imana niyibabarira ikibagirwa, ariko abantu ntabwo bababarira ngo bibagirwe. Abantu nibatakwakira kubwo ibyakubayeho uzabumve, kandi koko nibyo. None se niba societe nyarwanda ivuga ngo gusenya, no ugasenya, no kuvuga ngo muri societe urajyaho ikibazo. Ariko kuko Imana izi ukuri, birashoboka ko wananiwe koko ugatsindwa, ako dusenga Imana y'imbabazi. Birashoboka ko wenda wananijwe ugatsindwa atari ku bwawe, nabyo Imana izi ukuri. Iyo rero Imana izi ukuri, nifuza ko ukuri kwamenywa n'Imana kuruta ko umuntu yajya kugusobanurira abantu. Iyo ushaka gusobanurira abantu kuri kubyakubayeho, usenya mugenzi wawe, kandi mugenzi wawe usenya ni papa w'abana, ni mama w'abana. Uwo muntu abana bazamenya ubukwe, umuryango wose ushyize mu kimwaro. Birashoboka ko wenda uwo muntu yagucaga inyuma, cyangwa se wenda uwo muntu yararogaga, cyangwa se nijoro yaracuraguraga. Ayo ni amabanga y'urugo. Uko byagenda kose niyo watandukana n'umuntu, ushobora kubika ubwambure bwe, kuko ni mama w'abana. Uzagira abakwe, uzagira abakazana. Ikindi abana uko bagenda bakura, mu bandi bana bagira ikintu cy'icyasha, ugasanga ku ishuri barabaseka, he mwebwe gutya na gutya twamenye amakuru yanyu. Rero bibaye byiza waceceka, ugapfuka mukabwira Imana ngo nyemerera umburanire, ni wowe uzukuri, kandi niba koko naranakosheje mbabarira umpandi mahirwe. Sinifuza kukureka cyangwa kuva mu murimo wawe, kandi niba wumva nkuyemo nabwo nta kibazo. Mbibutse ko Imana niza abakozi, kandi Imana niyo ishyiraho abakozi. Hari igihe ushobora kuvuga kurwana n'umuntu kubwa intebe yicayeho utazi imbaraga zayimwicajeho. Rero numva ntabwo nashingira ku byabaye ku muntu, kuko nubwo uyu muntu yakoze divorce, nawe hari ibindi wakoze bitari divorce. Uyu muntu hari ibizima ashoboye gukora, wowe utarakoze divorce udashoboye gukora. Bivuga ngo rero uramukeneye, nawe aragukeneye. Afite ibyiza, umuntu wese agira ibyiza bye akagira n'ibibi bye. Ntabwo rero twashingira ku bibi by'umuntu ngo duteshe agaciro n'ibyiza yarashoboye. Ariko nyine birabangama, kiba ari ikibazo ushobora gukurwamo n'Imana, ishobora kukuvuganira. Kandi nigeze kwigisha ngo niwiyunga n'Imana izakunga n'abantu. Niwiyunga n'Imana izakunga n'abantu. Yes. Tukira aho ngaho, hari abakozi b'Imana bavuga butumwa twagiye twumva cyane muri social media b'ababyeyi nkawe. Harimo uwitwa Maman Vanessa yaravuzwe cyane, uwitwa IGihozo yaravuzwe cyane mu minsi ishize muri social media biganisha mu gusenya. Ayo makuru ugeze uyumva? Ya, narabibonye, narabyumvise, naranabibonye. Nk'umubyeyi mugenzi wawe wabyakiriye ute? Maman Vanessa twaraganiriye, na IGihozo twaraganiriye.
ndibutsa bankurikiye ko nitwa pasteri. Pasteri ni umubyeyi. Umubyeyi ni umubyeyi w'abashoboye, ni umubyeyi w'abananiwe. Ni umubyeyi w'abakoze neza akaba n'umubyeyi w'abakora nabi. Ni umubyeyi w'abakomerwa amashyi akaba n'umubyeyi wavugirizwa induru. So nganira nabo rero naganira nabo nk'umushumba kandi nzi uburyo navuganye nabo. N'uyu munsi intebe bari bicayeho mu mutima wanjye baracyayicayeho ntago bavaho. Umwana abo mwana yakoze neza, abo mwana yagize imbaraga, abo mwana yashoboye, abo mwana atashoboye. Mama Vanessa muzi mu myaka 10 ishize twakoranaga umurimo w'Imana muri ADPR. Yajyaga agenda avuga ubuhamya bw'ibimubaho, biri mu rugo rwe, uburyo bamubyariraho, uburyo ibyo bintu byaravuzwe cyane. Ugiye no kuri YouTube wabibonaho atanga ubuhamya, avuga ibintu byose byo mu rugo rwe. So rero icyo gihe ntabwo nge nahagurutse ngo nge mu rugo rwe nge kumufasha, mpamya neza ko ntacyo namumariye. Uyu munsi rero niba hari icyemezo afashe abantu bose badashobora gushima, ntago ari wo munsi wo kugira ngo mutere amabuye. Kandi nzi neza ko mu bibazo yagize n'undi ntacyo nakoze, aho harimo kwigaya kwanjye kandi harimo no gukomeza gusenga, kuko yaba umugabo we arakomeretse, yaba abana barakomeretse, yaba na Mama Vanessa arakomeretse, kuko urugo ni urw'abantu babiri. Ubwo rero rimwe na rimwe hari n'igihe abana babigwamo uko byagenda kose. So Gihozo nawe ntago ibi bintu bye byabaye, mama wanjye yarakoze impanuka bararwaye, ntago nagize umwanya munini wo kumwegera ngo mbimubazeho. Ariko ngize ikintu mvuga kuri aba babyeyi, naba ntafite ububyeyi ya ni ukuvuga ngo rero umukobwa w'inkumi baganira nawe mu gikari, ntago bavugira hano kuri social media, nicyo gisubizo mfite. Navuga nk'umubyeyi ukimara kubona byaje muri social media bibabayeho gutyo, uri umudamu nkawe nkabo, wabyiyumvise mute, wabyakiriye ute? Aho nahita unatanga n'ubutumwa ku bantu bafite ibibazo bahura n'ibyo bibazo ariko bikahita byirukankira muri social media aho bajya kubikemurira bigarukaho, aho urabivuga iki? No, hari ikintu kimwe tugomba kumva abantu, tugomba kumva abantu, kubera yuko niba umuntu ari celebre, niba umuntu azwi kandi akabazwi muri social media, ni ukuvuga ngo ikanzu y'umutuku yambaye irahita imenyekana, ibyiza bye biramenyekana. Ni ukuvuga ngo umugabo yagiye biramenyekana, yagarutse biramenyekana. Rero nanone ntabwo twarenganya abantu, ubuzima bwacu twarabufashe tubushyira muri social media, ni ukuvuga ngo ikibaye cyose biramenyekana. None se ubu ngubu ninde mperutse ko n'umudamu ngira ngo wandera wa Crema Knowless ntaherutse kubyara, ibinyamakuru byose ntibyanditse ko yabyaye, uza abagore bari babyaye hariya kubera iki? Niwe wamenyekanye. Rero ubu uyu munsi wa none Mutesi hari akantu gashobora kumba kakamenyekana. Iki ngiki cyo abantu ntihagire uwumva abantu nabi ngo bavuze Mama Vanessa, bavuze Gihozo, bavuze runaka, impamvu babavuze nuko niho ubuzima bwacu buri. Nyine ni abastar barazwi cyane, icyo rero ntabwo cyaba ari ikibazo. Ikibazo ahantu kiba kiri nyine nuko umuntu akora ibyiza bagakoma amashyi, yaba akoze ibibi ugasanga bamuvuyeho. Yewe ikintu nakoze numva nanavuga kirenze ibindi, navuga ngo mu izina ry'abavuga butumwa b'abagore bagenzi banjye, mutubabarire. Imana yaduhamagaye turi abantu, umuntu yatsinda yatsindwa, kandi umuntu wese ugihumeka ntabwo twamushyiraho itaka. Rero kandi nanone ntabwo Imana yaduhamagaye ngo tubakomeretse dukora ibintu byo kubangiza imitima, yari yaduhamagaye ngo tubakize imitima. Habonetse rero ikintu nka kiriya, yewe ijambo navuga nka pasteri ni ugusaba imbabazi. Ni ugusaba imbabazi, kandi igihe cyose umubyeyi acumura yicaye ku ntebe, uba wicaye mu rugo bakaguca amafaranga ngo umwana wamennye ikirahuri. Rero njyewe nk'umubyeyi ijambo nta kindi kintu navuga usibye gusaba imbabazi. Abantu mutubabarire, ntimwange ijambo ry'Imana, ntimwumve ko Imana itadukoresha, ni ukuri mutubabarire. Habaho uruhande umuntu ashobora kugira intege nke bikaba byaba bibi cyane, ariko mutubabarire, turi abantu. Ntabwo Imana yadukuye mu ijuru, yaduhamagaye turi abantu. Nimubona ibyiza mujye mukoma amashyi, nihaba n'ikibi mugerageze kutworosa, korosa ubwambure bwacu, mushingire ko hari igihe mwanezerwaga ku bwacu, ntimutujugunye nk'uko isi iba yabikoze. Ni ukuri ntago nashima ngo mvuge ngo ndi gushima ngo ibi ngo ndabishima, oya. Nk'umubyeyi, umubyeyi wese akunda umwana we, sibyo? Akaba yanarwana rwose, akaba azi ko afite umwana mu isoko wiba.
bamubwira ngo umwana waribye ngo baramukubise akajya kurwana n'abamukubise igihe cyose umubyeyi ahorana urukundo n'imbabazi ku mwana we bitavaho rero uri umushumba ngiye nk'umushumba ikintu cyose umukristo yakora nta na rimwe nshobora kutamubonamo umwana ariko icyo nakora imbere y'abantu atenguye ni ukuvuga ngo mutubabarire yaba iby'ukuri mutubabarire n'ibinyoma mutubabarire kuko Imana niyo ukuri kandi ibintu byose nimureke tubihe igihe ibi ubihe bisobanura ukuri yaba ukuri kwazajya hanze bikamenyekana ko byari ukuri mutubabarire nibimenyekana ko byari n'ibinyoma abakomerekejwe n'ibinyoma nabo mutubabarire urumva nitwe twabakomerekeje nyine rero ntago nishimye ntago nawe wakwishima umuntu baba bamuvuga kuri baba mubeshyera ntabwo wakwishima kandi ntabwo najya hano ngo nge kurwana kuberako nka Gihozo umuvuga n'umukristo sibyo na Gihozo n'umukristo ngende umupasteur urumva no rubanza rw'abana ugomba kujya hagati ugafasha wa mudamu ugafasha uvuga ugafasha n'uvugwa bose sibyo hari giye wa mudamu bizagaragaraga ko wenda byari ibazo runaka icyo gihe ikizavugwa nta kindi ni mutubabarire yaba yarabeshye ni mutubabarire yaba avuga ukuri ni mutubabarire nta wamenya ibihe nibyo bisobanura ukuri ya pastor asabye imbabazi ku bwa Gihozo na Vanessa avuga ati nimureke nivuga butumwa yacu twabagejejeho cyangwa muri tesha gaciro ago mukomeze mwizere ubutumwa bwiza ya pastor reka tugaruke mw'iminsi ya COVID-19 hari gahunda ya leta y'u Rwanda sino mu Rwanda gusa ni hafi ku isi yose bari gukora bari gukingira hari abakristo bari kuvuga mu ino minsi bakavuga bati iriya ni antikristo rimwe rurarukingo wowe nka pastor ubifata ute abakristo se abakristo nago abagize ubwo bavuga ati bya bihe bavuze ni antikristo ya kandi hatuba twumva n'abantu benshi abakristo besho teza amatwi wowe ubifata ute ku ruhande rwa bundi byakirute koko ni antikristo rimo icyambere ndabumva cyambere no kubumva kintu cyose gishyashya gitera ibibazo cyane cyane ku bantu batagendana n'iterambere ry'isi cyangwa ry'igihugu sibyo icyambere no kubumva icyakabiri no kubibumvisha gusa icyagatatu navuga ntabwo ari antikristo ahubwo igihe cyose ibintu telefone bayise antikristo mituweli bayita antikristo ibintu byose nubicunga neza tapendigo ngo bwa bukarita ngo buraje ibintu byose nyine niko abantu bavuga sinabakristo gusa hari navuga ati ibintu nibya shitani ati dore barabitera gutya gutya na gutya ikintu cyose gishyashya cyadutse uko bagikomanta urabumva ahubwo ukabibumvisha n'ose nta wabonye banze ko abana basubira mu ishuri ngo ni ibihe ngo byanyuma ngo shitani ariko nyine urabumva cyambere ni ukubumva so kubatera amabuye icyakabiri ni ukubibumvisha ku ruhande rwawe ntacyo bitwaye ku ruhande rwanjye ntacyo bitwaye nabaza n'ukimo nabafata yaba bawe ubwo rwantindiye rwose giye n'umukristo wese unyumva ntabwo none se mana nyagasani ntago nibaza ubwo santikristo gutese oya nyine ni ibintu byose byadutse babihimba amazina ariko mu nyuma y'igihe nkunda kubwira ngo ibihe bisobanura ukuri ubusa watutse mituweli n'uwanze kuyikoresha uyu munsi none ntari kubona ukuri kwayo nyine umuntu abihe igihe ariko akabumva akanabibumvisha ntago imyumvire y'abantu biratandukanye utangira ngo ngiye n'umukristo wese unyumva umukristo wese unyumva yemere gukingirwa ko ntago uru rukingo nta kindi kibi kirwihisha inyuma usibye kudutabara none se corona yica abantu tutareba none se badushakiye icyatuma corona itatwica wagize ngo bagize nabi ntago bagize nabi ya pastor turi kugarana no ku musozo ufite biriya hano kandi uwo mupasteri mu pasteri ni jambo ry'Imana basigana ndifuza ko uha abantu ubutumwa cyane ko tuba dufite uburyo bwo kugera ku bantu benshi ntabwo twagenda hano tutumvise n'ubutumwa wagenera abantu ya urakoze cyane ntago nabubura ubwiye umusirikare ngo ufite imbunda none rasa ntabwo yabura icyakora ntabwo yabura uko abigenza wenda ijambo nabaha ijambo riri mu Befeso mu bice bibiri umurongo wa cumi riravuga ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu
iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo wenda nsoza Byahishuwe 22 umurongo wa 12 haranditse ngo dore ndaza vuba nzanye ngororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze dore ndaza vuba nzanye ngororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze ubundi ikintu umuntu wese akwiriye kwitaho ni impamvu yo kuba ari ku isi kuki ndiho kuki mpari kuki nduyu kuki uyu munsi meze gutya kuki mu bitekerezo by'Imana Imana yavuze ngo reka shyire Mutesi ku isi nta muntu numwe Imana yaremye ngo aze gukora nabi Satani n'umwangizi niwe mugome ni uduteza ibyago n'amakuba niwe wirirwa higa kugira ngo duhinduke babi ariko umuntu wese Imana yaremye turi abantu Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu Iyi Imana yitunganirije kera kugira ngo uyu munsi ge nawe tube turi kuyigenderamo nta bintu bishya tuzahanga ni ibintu Imana yatunganije kera ikibagi gishoboka nukwemerera Imana ko nagira imirimo myiza Imana ikanshyira muri yanzira rero twakijwe kubw'ubuntu gakiza n'ubuntu rwose ariko kugororerwa ni kubw'imirimo jambo riravuze ngo dore ndaza vuba nzanye ngororano kugira ngo ngororere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze iri jambo ntabwo rivuga ngo ni umunyedini runaka ni umuntu wese ahari hose Imana izamugororera ibikwiriye ibyo yakoze message nshaka gutanga ahuri ukore neza ugire neza uzabigororerwa ititaye ku idini urimo cyangwa ibindi runaka kugira neza ntimukabyibagirwe gukora imirimo myiza ufite na channel yitwa gira neza tv ntibibagirwe nayo kuyisura rwose bagiye bakore subscribe bagiye bareba iyo byigisha nicyo nkunda kubwira abantu ngiye mbwira abantu urukundo nkababwira no gukora kuko ibi nicyo cyatuzanye mwise turabana Imana yaremye turemeye imirimo myiza imirimo Mutesi yaje gukora ntago nzayikora kuri aya meza cyangwa kuri kiriya giti ni imirimo nzakora nkorera abantu nta gitangaza na kimwe mu ijuru nta bitangaza biri nta gitangaza na kimwe Imana izigeri gukorera idakoresheje abantu ibintu byose byawe utegereje biri mu bantu ikintu cyose ushaka kiri mu bantu ubaha abantu ukunda abantu usengane n'abantu uzirikana abantu urebe abantu ujye ureba umuntu mubone nk'umugisha wawe ujye ureba umuntu mwubahe please utesha agaciro abantu please ujya kure y'umugisha wawe rero turabana Imana yaremye turemeye imirimo myiza sino ku isi gusa mbibutse ko no ku musozo w'urugendo rwacu igihe abo tubyemera kimwe ku munsi w'urubanza iyi mirimo mwumva ijambo rirambwira ngo icyo giye Yesu azakibuka bari buryo bwe ababwire ngo nimuze abo data yahaye umugisha uhereye kukuremwa kwisi urumva bifite aho bihuriye iyi Imana yitunganirije kera ngo kuko nari indwaye murange murira ndi mu nzu y'imbohe muza kundeba ndi mu bitaro mwarahansanze nambaye ubusa muranyambika nabuzaho ndaramurancumbikira na kuba mubaze bati se ibyo bintu twabigukoreye ryari ayi umuntu yicara avuga ati ko nzi ko mbona inzu ari Yesu wayimpaye kunzi ko nambara ari wowe nasabaga umwambaro ibyo nagezeho yashonje ryari yababaye ryari mu nzimbo yo kuhajyaga abantu bakoze ibyaha Yesu yafunzwe ryari ngababwire ngo ndababwiza ukuri yuko ubwo mwabikoreraga wa wundi wari hanyuma y'abandi ni jyewe mwabigiriraga hanyuma y'abandi kiraho pastor bivuze ng'Imana ntigusaba ibirenze ibyo ushoboye isaba kureba abari munsi yawe yes ntabwo Imana ishobora kukubaza ibintu itaguhaye ntibishoboka ntabwo bishoboka none twe bw'abantu kuntu tubayeho duhagaze nka gutya hano hari umuntu nshaka nange imbere yange hari uwo nshaka none mbayeho mu buzima bwo guhora mpigo nshaka nyamara inyuma yanjye nanjye hari unshaka uko byagenda kose muri isi hari umuntu ndushima ibereho hari umuntu ruta urushima ibereho uyu muntu ufite hari umuntu ufite ibyo ndusha ntago nabihakana atari ukwishyira hejuru nemera yuko imbere yanjye hari abantu ariko nanjye nemera yuko n'inyuma yanjye hari abantu nshingiye ko hari aho nahoze nzi neza ko hari uwundi ushobora kuba gihari rero yes Imana irashaka kuhindukira ukareba inyuma ukareba ba bandi izakubaza kuruta kureba bitazakubaza ntago Imana izatubaza ibyo abantu batadukoreye Imana izatubaza ibyo tutakoreye abandi mu bushobozi yari yaraduhaye kandi nta gikorwa kiba gitoye impamvu umuntu ashobora kuvuga ko akoze ibikorwa bito nuko
ashaka gukora ibintu bitari ibye ariko nukora nkawe ukaba wowe ukagenda nkawe uzasanga warakoze ibyo ari bikwiriye ko ugomba gukora turabantu imana yaremye ituremeye imirimo myiza suko wampa amafaranga gusa nuyampaye ni byiza imirimo myiza suko wangaburira gusa ariko unangaburiye ni byiza imirimo myiza no kuba wafata bibiliya ukambwira uti muri Yakobo 5:11 haranditse ngo ihangane sibyo nawo no muri mu mwiza ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko rero uzi gukora neza ntabikore bimubereye icyaha ubizi gukora neza ntabikore bimubereye icyaha nibuzi ko kubyuko kandamutsa ukanyihanganisha mu byago n'amakuba ndimo ari byiza ukabutabikoze ubwo uyu munsi wa none hari umuntu udakeneye amafaranga udakeneye imyenda udakeneye ikindi ukeneye ijwi kubwirwa neza guhumurizwa ukeneye umuntu umubwira ngo humura nturi wenyine humura turi kumwe kuko ibyo bintu byose yarabitunze ariko ntafite amahoro wowe urayafite byasaba ko umusanga ukamuha ku mahoro mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ari abantu batarakira amahoro ya Kristo no kuba natega igitambaro nkambara imyenda miremire nkabyina nkajya ndirimba ngo baragwa abanyabyaha banze kubireka nabyo burya rimwe na rimwe haba harimo kwikunda ese usanze bangahe ese ubwirije bangahe ibyo byiza wagezeho ako gakiza wakiriye mbere yuko karirimba ni bangahe wabwiye ibyiza by'agakiza mbere yuko unyita umunyabyaha wangezeho wamariki waransuye waraje byibuze ese wenda reka mbyemere ko kongeraho bitakunda mituye ijana igiceri cy'ijana turi abantu twese ku rwego turi hari umuntu utapfa kubura ijana basi warikizemo uramamagara ndagukupa wenda ngo imana izareka kubikubaza turi abantu imana yaremye itureme imirimo myiza abantu bareke twikorere neza twikundanire nge n'ubusanzwe nikundira abantu cyane nikundira abantu ngenda kundana barumva giye ndi umuntu w'abantu nikundira abantu nkukorega nange barankunda kandi ntago bankunda kuko ndo mukiranutse abantu barankunda natsinzwe bakankunda natsinzwe nzi ko ubuzima bwanje bwaranzwe no gutsindwa no gutsinda kandi ntago abantu bamvuyeho ndashimira abantu bankunda mu bihe byose abantu bankunda natsinzwe ntibamveho nabankunda natsinze bakankomera amashyi gusa nzabyemera ayo mashyi ngeze ku iherezo ya murakoze cyane urumva ko pastor nkuko nabibabwiye ngitangira afite ijambo ry'Imana muri we afite ibintu byinshi yafashisha abantu kandi mwagiye mufashwa ariko pastor ubundi hanze yo pastor ubundi bumeze ute mba nduyu nguye nta bindi ubukora ibiki n'icyo ukunda kwinjoyingamo hari abavuga ati ngiye buriya njye nikunira n'umuzi cyaje njya kumva kuko mu muziki imeze cyase rimwe rimwe donc hanze y'ubuzima bwivuga butumwa n'igipastor rero nkubwije ukuri kandi atari uburyarya bimwe dushobora kuza hano gasanga umuntu harimo mbese yigize marayika kubera ko ntago nta buzima nzi ntari umurokore nta buzima nzi mu rusengero nahamereye amabere urumva nta buzima nzi ntari mu kirokore no hanze y'ibi mu kiriziya yego uri gutegura kumubikira narabikundaga cyane kandi n'ubu ndabakunda no hanze yahanga nuko mba nimereye nuko mba meze ntabishye ntabyo mvugira ntavugira hanze ibyo kwenjoye ngase nibiki ntabihari nubundi nubwo buzima uje nyaruka ngo rewe na gapira uruhuke mu mutwe cha ntago nkunda umupira narawukundaga cyane ukunda cyane bikenza gufana aperinariyo byakinye ndafana ndasarara cyo gihari ku munsi w'ingabo ndafana ndasarara aperi yatsinze ndasarara cyane kuko ngiye ndi mu kintu nkijyamo neza ntago njya mu bintu ntago njya mu bintu igice sinjya nishushanya nicyo kintu nzi nahamye ntago njya nishushanya ndyamye nijoro umuntu araza nsomera ijambo muri bibiliya atsomera ijambo rivuga ngo nta wabo umusirikare ngo yishyire mu by'ubu bugingo abakinejeje uwo mwana iki gisirikare anyereka ndi gufana nakubise nageze gutemo ntago abafana nabarenganye ariko kuko Imana izi intege nke za Mutesi izi neza ko ajya mu bintu ntagira akantu yisigariza ifite ibintu byinshi yagiye inkuramo atari ukubwe ntabwo uwo muntu ntagaba ari umunyembaraga nubasha gufana akabivanga n'ivuga butumwa ariko Imana ibwira ngo bivemo burya nta wayabonye ko atabishobora hari ibintu byinshi nakundaga koga cyane nakundaga amazi nkaba nibereye nko kuri pisine nagiye koga ibintu byose Imana yagiye igira ikuntu ibinkuramo nyine ndabireka ko yabonye ko ndo umunyantege nke ntabifatanye ku kuri stade wese urekeraho ntukijyaho
sha ntago nta nubwo bikindimo n'umupira nkumva ari bisanzwe ngabona abafana ngabona nyine yatsinze nyikomera amashyi yatsinzwe nkabwira ngo pole nuko nsigaye nibereyeho cyokora nk'iyo ikipe yacu yagiye gukina hanze aho ngaho urumva nanyi ushobora gutega amatwi nkamenya ko twatsinze ako kuvuga ngo ngewe ngo mani yungo Arsenal ngo ngoma kare rwose ugira atsinde gitego ngo soho bon na aho tuhareke kuko nta sugira yagiye hanze agatsinda igitego urumva ni ngewe ubutsinze ariko bari nko mu gihugu ugasanga ntago binkundira cyane kubijyamo cyane ariko ni byiza mwana wanjye yabigiyemo nta kibazo ya ni byiza byo kugira kuba mbigarutseho hari abantu abayumvise ijambo ry'Imana ariko yifuza no kumenya Pastor Mutesi ni muntu ki hanze akunda iki akunda kurya iki hari gihe abantu bafite amatsiko nk'ayo ngayo nk'umunyamakuru buri duhagara mwanya wawo ariko akunda kurya iki ubundi oh ntago ibintu byose umuntu akunda kurya ari uko abibona ariko nkunda ndifi yibona se ndifi bo wicaye hano ukavuga ngo igifi buri munsi ubundi hari amashimwe akomeretsa utayirya ashobora gukomereka mvuze ko nyikunda simvuze ko nyibona buri munsi ariko ndayikunda nigeze kubivuga ni kuyoboka amana bigeze bambaza iki kibazo umuntu umwe uri hanze gose imana imuhe n'umugisha yohereza amajide black ngo nzanire niba ari ibiri 10 by'amafi ati unkirire pasteur Mutesi ibiri 10 by'ifi ndafase nyagasane bo arabizana nyina aravuga ati numvise uvuga kukundifi nkundifi amajera bizanye ko eh amajera bizanye agira amafi meza mujye munamuhahira eh agira amafi meza cyane aba atamaze igihe uriya w'umuhanzi uriya w'umuhanzi acuruza amafi yarayanzaniye rwose ndumva yohereje umuntu arakomanze ku gipangu amafi barayinjiza ubwo rero nkundifi nkundayifi mbere y'ibindi byose nkundifi ntanguye ko maji acuruza amafi yarayacuruza ndetse meza eba nk'ubu ngubu ikintu ubwiriza izo karakteri zo uvuze ikintu wafanaga wabihuje no kubumubikira mbona hari ikintu bisa nkaho byagongana ikintu eh cyane mu nagiye ngira utuntu twinshi umwana agira utuntu twinshi cyane mu bwana bwe ariko byari ibyifuzo ibintu byose twifuza iyo bitajyanye naho Imana dushaka kuba hari igihe bidakunda hari igihe Imana ita ntabwo yari yarandemeye kumubikira ibindi mu buriya nibyo yari yarandemeye nabyo ni imirimo myiza kuba ntarabaye we ntago mbyicuza nta nubwo nicuza ko kuba ntarinzi ko nzaba pasteur nta nubwo nabikundaga ntago mbyicuza kuba narisanze ndiwe kuko iyo uri ahantu Imana ishaka kuba niyo abantu baba badashaka kuhaba Imana ishaka kuhaba byanga bikunda ntago uhabonera ibihe bibi gusa n'ibyiza Imana irabizana ya dusoza rero ni kimwavuga ubundi tukahitamo dusengera icyambere navuga ni uburyo mba nasobanuyemo ibintu ibintu mvuga nibyo ku rwego rwanjye urumva nibito nago nkuze cyane ariko ndakuze byonzi nibyo ku rwego rwanjye rero hari umuntu yitavuga ati yakaba yabivuze kuriye ubona we ndamwumva hari n'uvuga ati Mutesi arankomerekeje ntago iriya myemerere iriya mikisi yo ubona we ndamwumva hanyuma rero ubona komerekeje mbabarire kandi ubona mvuga bito zacu mu gikari amfashe kuvuga binini kuko umuntu wese agirwa n'abantu yego ikindi navuga muri rusange ndashimira abagore bose bemereye umuhamagaro w'Imana mu gihe tutemerwa mu gihe ubona no kubisobanura ari ikibazo ariko ndashaka kubaturira ijambo naje ku munsi w'abagore merezi telefone nini nari narishyize kuri status yanjye ndashaka kubaturira ijambo muri rusange nanasubiriza rimwe abavuga ngo abagore kuki bavuga bavuga ibiki ni Paulo yavuze ko bagomba kubariza mu rugo muri kirihagiye nyine cya Timoteyo giye Timoteyo ivuga butumwa ritari rimworoheye Zaburi ya 68:12 haranditse ngo umwami Imana yatanze itegeko abagore bamamaza inkuru baba benshi turi gukora ku bwitegeko umwami Imana yatanze kandi ijambo riravuga ngo igira icyo yitumye ninde wajya kuyibaza ngo irakora ibiki niba turi mu itegeko ry'Imana ni mukore nta kibasova nta mukore nta ki nta yindi nkunga muvuga ngo mukeneye mu bantu Imana ibaye ivuze ngo
reka mbatera inkunga muri ubu buryo nta kibazo ariko mukore babemera batabemera mukore umurimo w'Imana turi kwitegeko umwami Imana yatanze hejuru umwami Imana rero nta kindi cyamvuguruza hari uwigeze ambaza ngo ubundi ngo iyo mirimo ukora ngo wayemerewe nande ni kwitegeko ry'umwami Imana yatanze mbere yo kumbaza genda ubaze watanze itegeko ngo abagore bamamaze inkuru babe benshi umuguru uti kuki watanze itegeko na Mutesi akaba yamamaza abagore rero abagore urumva mateka y'umuntu abari manini bari maremare natwe twese twisanzemo tujyamo kandi ndabishimira Imana mukorera Imana ntacyo murebyeho mukorera Imana nta bintu murebyeho igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi umwami wabo azabakira ababwire ngo mwakoze neza abakoze babakomera amashyi abakoze bavugirizwa induru abakoze bemerwa abakoze batemerwa abakoze batega igare abakoze bicaye muri Range Rover abakoze baburara abakoze barya abakoze bambaye neza abakoze bambaye nabi ariko bakihangana bagakora azabakira ababwire ngo mwakoze neza mukore nk'abafite umuntu uzababaza ibyo bakoze mukore nk'abafite umuntu aho bazajya kuri reporting ibyo bakoze nibwo umuntu akora neza gihe cyose iyo umuntu akora ziko ibyo akora afite ubimubaza akora neza mureke dukora mureke tureke gukora nk'abakora ibintu bidafite ubireba mureke dukore nk'abantu bafite itegeko bari gukoreraho yego dufite iyo udahaye agaciro uwakugize icyuri cyo uhita utakaza vuba icyuri cyo Imana ibaho umugisha nicyo navuga bibutse ko dushobozwa byose na Kristo uduhimbaraga ikindi nturatsindwa nturananirwa abantu batsinzwe bananiwe n'abatakiriho ariko ubaye ibyihari ugihumeka birahagije ngo Imana ibashe kukugira umutsinzi ukomeye ubuzima urimo ntago wasinye nabwo kontra dusenga Imana ihindura ibihe wizere ko igitondo kimwe Imana izaguhindurira ibihe Imana ibaho umugisha urakoze cyane pastor Imana iguhe umugisha dusengere nyuma nurangiza utanga nimero za telefone hari abakeneye kuko icyo bakubaza gusobanuza icyifuzo ibyo byose babikenewe muhanze mudusengere Reka dusenga Imana data mu izina rya Yesu turagushimiye muri byose icyubahiro ni cyawe ikiganiro cyatangiye babaza abagore mu murimo w'Imana nsengeye umudamu wese cyangwa umukobwa uri muri uyu murimo kugira ngo umushoboze gukora iby'ubutwari kubera ko nabagabo Yesu yababwiye ko bazaba abagabo nyabagabo nyemerera n'abagore baba abagabo nyabagabo n'abagabo abagabo nyabagabo tubashe gukora ibi bintu tutabyikoresha uko twishakiye ahubwo dukora uyu murimo nk'abazawubazwa mu izina rya Yesu dusengeye umuntu wese wagize igikomere cyo gutandukana n'uwo yakunze mu buto bwe mu busore bwe bagatandukana mana nsengeye uyu muntu aherereye hose ku isi kugira ngo umusange umugire neza ntago byoroshye umwomore umuhe imbaraga zo kuba muri sosiyete yo kubitwa amacumu n'amabuye cyane cyane wenda n'ibimuriho atarabyikururiye uwiteka ndamusengeye n'uwaba yarabyikururiye ndamusengeye kugira ngo imbabazi zawe zimubeho sengeye abana bose bahura n'ibibazo n'izingaruka kugira ngo imbabazi zawe zibabeho sengeye umuntu wese wahamagawe kugira ngo umufashirize mu muhamagaro kandi mwami Imana uwiteka turakwinginze kugira ngo imbabazi zawe uduhe gukorana umurimo wawe urukundo ndetse n'imbabazi aba babyeyi twavuze hano kuri cano nabukomeze kubafasha muri byose kandi mu gihe gikwiriye nzi kuzabaha igisubizo cy'ibibazo byabo ufashe umuntu wese ku isi abakiri agakiza n'abatarakakira mwami Imana ubahe kwakira Yesu abo umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ndetse n'abamwakiriye uduhe gukomeza gukora imirimo myiza nk'uko ijambo ryawe ribidusaba buri wese umuhe gutekereza kumuri inyuma umushaka kuruta gutekereza cyane kuwashaka kuko udushaka niwe tuzahemberwa udushaka niwe tuzambikirwa amakamba udushaka niwe tuzahererwa ingororano icyubahiro ni cyawe ngaho dufashe uduha ubwenge bwawe uduha ubwiza bwawe uduha amahoro yawe kuko niyo dusaba kandi agakiza kawe gakomeze gutembera ku isi yose mu izina rya Yesu Kristo amen urakoze cyane mwatanga nimero zanyu za telefone nimero yanjye yo wanditse gira neza TV urayibona cyangwa se udashoboye kujyayo kuko umuntu amahitamo y'umuntu yubahwe ariko banagiye yubageye rwose bagushyigikire bakande subscribe basharing kuko hari ijambo ry'Imana hari ibyiza bageye bagushyigikire ya nagari itegeko nimero yanjye ni 0788 31 86 88 gira neza TV gira neza
Arakoze cyane rero Pastor Mutesi kandi tubashimiye namwe mwese mwadukurikiye mwakurikiye ikiganiro tugize mpamya ko mukuyemo ibintu byinshi nange bwanje nafashijwe nawe ubyumvise ndizera ko uwafashijwe abari mu Rwanda abari mu Burundi abarundi ni byiza biraryoshye cyane abari mu yindi migabane itanu isigaye Amerika y'Amajyepfo n'Amajyaruguru Oceania Europe Asia mwese mukomeze mugubwe neza Pastor rero Imana iguhe umugisha ko mwemeye kuganira natwe murakoze cyane namwe Imana ibahe umugisha ko mwangiriye icyizere nkagirirwa ubuntu kuba najya ku Byahishuwe TV. Tuzabatumira. Nta kibazo ndahari ku bwanyu. Ndi umuntu w'abantu. Ndahari ku bwanyu. Nta kibazo. Ariko buryo umuntu wese ni umuntu w'abantu. Ariko kubimenya nibwo buzima. Nta muntu yibereyeho gusa. Kubwo umuntu abaye yibereyeho gusa yazakorera we yazitekerereza iyo utaramenya ko ubereyeho abandi bantu ushobora kugira ibitekerezo byagutse ugira ibintu bikugarukiyeho ariko iyo wamenye neza kuri umuntu w'abantu utekereza ibintu biri mu bantu utekerereza abantu imishinga ukayikora kuko uziko ari iy'abantu izuba uyu munsi wa none ribaye ryivira ubwaryo ntago ryatugeraho ariko iyo kubera ko ari ryacu niyo mpamvu ritugeraho imvura ni yacu natwe rero ntabwo ndu wanjye ndu umuntu wanyu ntabwo ndu wanjye gusa niyo mpamvu rimwe na rimwe ntagenda uko nshaka kugenda iteka hani giye ngenda uko Imana ishaka ko ngenda mu bantu ubutatu zaheraho ngaho tugaruke ku myambarire tugaruke ku bindi bitandukanye hari umuntu wambara akavuga ati ni njye ubwanjye wambara si mwe mwambara njye ibintu nambara ntago myambara ku bwanjye ni ku bw'abantu kubera ko ibyo nari nkunze kwambara ibyo nari nkunze gusokoza Imana yarabimbujije ngo kubera abantu ngo rero ntago se ntago navuga ngo ndabikunze cyane nabikundishijwe nuko ari iby'Imana ishaka ko nambara kubera abantu ndabyibuka nigeze njye mu giterane bantumiye kuri Women kwa Poso Mignon ndabyibuka rwose kwicaye muri ofisiye aranyakira mudamu mwiza cyane ukunda abantu aranyakira ariko arampanurira amanurira ibintu bigera muri bingahe wenda bimwe ntavuga kandi koko naje kubona kubyara ukuri neza n'ubone ndakuzajyayo gushima Imana nkatwara n'ituro ry'ishimwe ubuhanuzi bwemerwa ruko bwasohoye ariko ambwira n'ikintu gikomeye arambwira icyo gihe nakundaga kupe cyane gusokozaga kupe arambwira ati Imana irambwiye ngo uhereye none yatirigera ha ntuzayisige ku munwa hatukura wowe hoya inzara z'icyatsi n'umukara wowe hoya kupe wowe hoya nusokoza uzasokoza umusatsi wawe uri naturelle nta kibazo menshi kuri wowe hoya nushobora gutega igitambaro uzagitege nusokoza uzasokoze naturelle ibindi byose Imana irabikwangiye kubera ko mwivuga butumwa ryawe nubwo utari umwadepere uzakurikirwa n'abadepere kabiri uzakurikirwa n'abantu batari abadepere ariko abenshi mu bazagukunda n'abakunda abantu bari naturelle ubwo nibimana igutumyeho ambwira n'ibindi bintu bijyanye n'icyo kintu ngo kubyumva bisa n'ibingora ariko mbwira umukozi w'Imana wese umuntu wese wemeye umuhamagaro kwemera umuhamagaro no kwemera kubuzwa uburenganzira bwawe hari ibintu uba warafashe nk'uburenganzira bwawe umuhamagaro kubuza neza ubwo rero akumba mbikunze nabikundishijwe n'Imana kuko abagorora bizidukunda kwiyitaho gusirimuka kugira gute abasengera mu madini abibemerera cyangwa mu matorero abibemerera rero hari gihe iyo umuntu yamenye ko ari umuntu w'abantu hari byo yemera kureka kubera aba bantu Imana yamutumyeho yego urakoze cyane ubutatu uzabigaruka ko tubyinjiremo cyane byumvikana ko hari ubutumwa n'ubundi muba mufitiye ba abandi uvuga uti ni njye wambara siwe wambara bamugira bati uri kwambara wiyambitse ubusa ati ni njye wambara siwe wambara bwumva ko nabo iyo uri umuntu w'abantu kiri kutari umuntu w'abantu ariko iyo uri umuntu w'abantu ubizi neza kuri umuntu w'abantu rimwe na rimwe abantu bashobora no kukubwira ngo uhagarare kandi wari ugiye kwicara ukabyumva kwicisha bugufi ntago ari igisuzuguriro hari igihe ushobora gucira bugufi umuntu kugira ngo ubashe kumugezaho icyo wamushyiriye kwisanisha n'umuntu ntago bivuze gusuzugurika ahubwo ni bimwe mu bwenge bw'Imana bwo kugira ngo ubashe kumpereza ibyo nzaniye kuko Imana igutumye ahantu ntago ushobora kujyayo udasa nabo ngo bikunde
ni gake cyane rero uwo muntu ntabwo namutera amabuye ariko namubwira ko iri umuntu w'abantu rimwe na rimwe ni rimwe na rimwe hari iyo unyunusa n'abantu byo wigomwa ari byo wigomwa kubw'abantu atari uko ari icyaha nongere mbisubiremo atari uko ari icyaha ndabyibuka umukecuru umwe yari yasinze sinzabyibagirwa araza cyiki rwose nari mfite amapantaro hari n'abakorege banje bayanyohereje bo mu bihugu byo hanze amapantaro meza cyane umukecuru wasinze gutya arambwira ngo wowe ngo ntuzigere wambara ipantaro ngo kubera ko uri imbere y'abantu ngo umeze nka bikira maranye na wa Yesu ngo iki Imana iravuze ngo ntuzambara ipantaro yasinze bura rero nkunda kubwira abantu ngo Imana ivugana n'umuntu mu rurimi yumva abimbwiye binsigaramo ndavuga ko ubwo uwiteka nyine arambujije rero ntago ngengeye gukubita uyambara ako se niba Imana yarayimbujije nta nubwo nanone kandi nongere mpugura abakozi b'Imana hari ukuntu Imana itubuza ibintu ugahita uzana kuri kamera ukabibuza abantu bose ukanakubita n'ubuhiri n'amabuye n'ibikinga abantu nibareka ibintu Imana ibikubujije ku bwawe genda uyumvire ku bwawe n'abandi ifite uko izabasanga ariko wiza gufata ibintu byawe ngo bidutsindagire cyokora nimbona ari byiza nzabikora nimbona gutega agatambaro bindyoheye nange nzagatega nk'uko ugatega ariko kubi witeka yakubwiye ngo gitege wiza kubimbwira nange mbwira kureka icyaha ariko ibijyanye n'imico n'imyifatire rimwe na rimwe hari igihe bitakureba ugasanga ariyo twinjiye mu buzima bw'abantu ari byo bituma abantu banga no kumva ubutumwa bwiza urakoze pasi reka tubushimirane murakoze cyane.